Ndagushimiye wowe wakoze subscribe kuri Berwa TV ndetse no kuri Sezibera. Njye mwumva cyangwa njye ubumva unabona nitwa Dr Berwa cyangwa Dr Sezibera. Muri aka kanya nje gusobanura izina nje gusobanura ni rimwe, ni izina rya Gadi. Umuvandimwe yambwiye ngo wansabye ko namusobanurira izina rye, ni muri uwo mujyo tugiye kujya tubikora, tugiye gusobanura amazina. Nakwanzika ku izina rya Gadi, kandi n'undi ukeneye ko namusobanurira izina rye yanyandikira muri comment nkabikora, ni nk'akazi nkabikora. Nakwanzika no ku izina ryacu rya Gadi. Gadi ni izina bita abana b'abahungu, rifite inkomoko mu rurimi rw'Igiheburayo, rikaba risobanuye umunyamahirwe cyangwa umunyabyishimo. Ba Gadi bakunze kurangwa no gukora cyane kurusha kuvuga. Ba Gadi bagaragaza amarangamutima yabo cyane, kandi ba Gadi bashyira mu bikorwa ibyo biyemeje gukora. Bashyira mu bikorwa ibyo biyemeje gukora. Kandi ikindi kiranga ba Gadi, bamenyera vuba kandi bazi guhanahana amakuru. Uwo ni umuntu witwa Gadi. Urakoze cyane, njye nitwa Dr Berwa.